intangiriro nziza za weekend tujye kwinjiramo ndetse aba ari n'umunsi wo kuruka ariko twebwe ntabwo tujya turuka bitewe nuko tuba dufite akazi kenshi kaba kagomba kutuzindura aka kanya ndi kumwe n'inshuti yanjye cyangwa se mugenzi wanjye mu itangazamakuru bamwita Keve Kasongo iho akinyarugenge meze bitese muhiri ni fresh je nago navuga ko ari fresh kuko turi ku rukiko turi ahabera urubanza rw'uwitwa Kazungu Dennis waje no guhimba amazina wabonye ko yari yahimbye amazina agashyiramo dushimira Imana Joseph ibyo byagarutsweho muki byagarutsweho ubwo yari mwiburana aho yashinjwaga n'ubushinjacyaha ibyaha bigiye bitandukanye ariko reka tuze kureba bimwe mu byaha wenda abantu batari baratekereje ukazungu mu manza zose zagiye ziba hagiye havugwa abantu bamufite nk'umwicanyi gusa yisha abantu mu buryo butandukanye ariko hari ibindi byaha ubushinjacyaha bwagiye buzana birimo kwihesha ikintu cy'undi ukoresheje ibabaza mubiri abantu bashobora kuba batarigeze bacyumva nk'icyaha kiremereye kubera ko wenda batekereje ko icyaha kinini kiri muri uru rubanza ari ubwicanyi wenda yagiye akorera abantu batandukanye mu bihe kandi nabyo bitandukanye ariko iki nacyo ni icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi ukoresheje ibabaza mubiri abantu bashobora kutabyumva hari mu manza zagiye zitambuka hari abantu bagiye barega yuko Kazungu yabafataga mbere yuko bakorera ibyo byaha bindi akabategeka mu buryo navuga ngo bubabaje umubiri gukuramo ama password cyangwa pin za kuri telefone zabo za mobile money cyangwa kumwoherereza n'amafaranga bayakuye ku makonte yabo yaba ya bank cyangwa ya telefone bakayamwoherereza byagarutsweho mu bugenzacyaha ariko uyu munsi ubushinjacyaha buza kukigaragaza nk'icyaha abantu batigeze bitaho kandi nacyo cyari kimwe mu byaha navuga ngo byakasa mutwe ikindi icyarubozo nacyo icyaha cy'icarubozo nacyo undi kugahato hazamo icyaha cyo gusenya inyubako ku bushake ni icyaha yakoreye mu nzu yari atuyemo mu busanza yakodeshaga amaze hafi amezi arenga 5 atishyura yego hanyuma bikavugwa ko hari nk'uko byagaragaye muri video twabakoreye ubushize twanaberetse ari icyobo yari yaracukuye mu gikoni ariko kandi no mu nzu aho yabaga yari yarakuyeho inzugi ibyo ngibyo bikaba ndetse yanarazigurishije yarazigurishije kikaba icyaha rero cyo gusenya inyubako ku bushake hazamo n'inyandiko mpimbano inyandiko mpimbano mu buryo butandukanye ariko cyane cyane abantu baze kubireba aho yishobora kuba yafata nk'abantu agiye guhemukira cyangwa se agiye kwica ngo bikaba ngombwa kuba musinyira bamubwira yuko bimwe mu bintu batunze mu nzu zabo bibaye ibye ibyo akazabikoresha muri we kugira ngo ajye kubyaka cyangwa se azajye kugira ngo abyigarurire harimo icyaha cyo guhindura amazina atabiherewe yego atabiherewe ububasha cyangwa uburenganzira n'inzego zibishinzwe aho yavuye ku mazina ye ya Kazungu Dennis ariko ubwo yakoraga amasezerano yaho yaratuye aza kwiha amazina y'uwitwa Dushimira Imana Joseph icyo nacyo kikaba kimwe mu byaha 10 byagaragajwe hano mu rukiko ubwo uyu Kazungu Dennis yaburanaga hari ibi byaha byose ndetse yaje kubyemera hari ikindi cyaha abantu batajya batekereza kugera ku makuru abitse muri mudasobwa cyangwa mu rusobe rwa mudasobwa utabiherewe uburenganzira kugera abantu bashobora kubyita wenda ibyo twita guhakinga ariko bize gutandukana kuba wowe wakwinjira muri telefone yanjye niyo wasoma message gusa ntabiguhereye uburenganzira nabyo biri mu bigize icyaha kandi gihanirwa n'amategeko hanyuma rero wari urimo uvuga uti ibi byaha byose nk'uko byari byaha 10 byose yabyemeretse avuga ko anabisabira imbabazi Kazungu avuga ko zimwe mu ngingo agenderaho asaba imbabazi ndetse anasaba koroherezwa igifungo avuga ko ngo atigeze agora inzego yabivuze ubwo yasobanuraga avuga ati guhera mu bugenzacyaha nta na hamwe nigeze ntotezwa kugera mu bushinjacyaha nta na hamwe natotejwe yewe no mu igororero rya Nyarugenge riherereye imageragere nta na hamwe natotejwe ku buryo naba nemeye icyaha wenda kubera gahato rero akaba ariho wenda ashingira asaba ko
yakoroherezwa igifungo kobera ko wumvishe uruhererekane cyangwa urutonde rw'ibyaha yakoze n'ibihano ubushinjacyaha bwamusabiye wumva ko byakabaye burundu kobera ko niba dufitemo icyaha kimwe gihanishwa imyaka 25 y'igifungo akagira ikindi cyaha cy'imyaka 20 nayo y'igifungo uteranyije iyo myaka byaba imyaka 25 n'uburemere bwabyo ndetse n'igihano cyabyo bivuze ngo rero ku itonde ry'ibyaha n'ibihano ntabwo kazungu yaba kiri umuntu ukurikije uko ubushinjacyaha bwabisabye ntabwo yaba kiri umuntu wahanishwa imyaka 10 ibaze bibaye ngombwa ko birabya ukuntu bagiye babitondeka wende nk'umwanzuro wenda uruki kugasaba yuko iriya myaka bagiye bavuga bayitondeka bagateranya se yagwa mu myaka nabaze nsanga yagwa mu myaka 76 yaba ari mwishye urumva kazungu yaba dukurikije nyine bibaye bikorwa gutyo yaba afite nona yego ubu ngubu bayongera ngo ari muri 40 ntabwo nibuka neza imyaka mu bindi bintu byagarutsweho hagarutswe amayeri cyangwa se uburyo yagiye yigaruramo yagiye afata bari abantu batandukanye yagiye agirira nabyo mu byagarutswe bya mbere harimo ngo kuba ngo yarafataga telefone za bari abantu yabaga agiye kwica cyangwa se bari abantu yabaga agiye kugirira nabi ngo bikaba ngombwa ko ashakishiriza abandi yego urumva ni we babeshyaga hari harimo kuba yababwiraga ko afite ibibanza cyangwa se afite ibindi bintu bishoboka kuba yajya kugurisha cyangwa se yabagurisha kugira ngo babigure kuri make kandi mu buryo kugira ngo abo bazabafate yego urumva ni bwo buryo ni uburyo bukoreshwa n'umunyacyaha cyane cyane nk'aba ngaba bakora ibyaha byo gukorera abantu iyicarubozo ni uburyo bukoreshwa bwo kuvuga ngo niba wenda jyewe nshobora kwica umuntu umeze gutya reka nshake n'undi muntu bashobora kuba bahuye nshake undi muntu bashobora kuba bahuje imico cyangwa imyitwarire ndaza kwirinda guhita mutemeraho itaka ariko hano ku mihanda hano hanze ku mihanda kazungu yabaye yakiriye ishusho y'abitwa aba serial killers serial killers ni abantu bashobora kwica abantu badafitanye ikibazo ndetse nta n'ikindi kintu kigambiriwe umvishe ko abajijwe impamvu yasabye imbabazi umucamanza mubaza president w'iburanisha mubaza impamvu yabimuteraga wabiterwaga n'iki aravuga ngo ntabwo navuga ko nabitewe n'ubukene kuko nari mfite ibindi bintu nakora cyaje gushaka amaronko yego sindibuze kumuvugira sindibuze kugira gute ariko mwoka byaramwe abantu babikurikirana wenda bazaduhe na raporo batubwiye batese kazungu yigeze anyuzwa mu bitaro bipima izo ndwara zo mu mutwe ngo tumenye ese niba atari ubukene akaba atarisha abantu bafitanye ibibazo niki mu byukuri gishobora kuba cyarateye uyu kazungu gukora ibyaha bimeze bitya bya kazungu ndetse yongera kuvuga yuko ibi byose ari umupango yapanze ndetse nta muntu ugeze umufasha yabikoze ku giti cye ndetse ngo mu bindi bintu yashukishaga abantu cyangwa se mu bindi bintu ashaka ko yafatiraho abantu bamwe bashukishaga akazi abandi ngo yababwiraga ko ushobora kubahurira ahantu bagomba kunywera inzoga yego ni bya bindi umuntu aguhamagara akakubwira ati ni wowe kanaka yego baba ariko tunibutsa abantu tuba tuganira tubaha amakuru ariko itangazamakuru riranahugura rikanigisha ntabwo ari buri muntu wese uguhamagariye akazi ukwiye kwitaba cyangwa se ngo mujye gusangira inzoga umuntu araguhamagaye ntumuzi uzongeye gusangira inzoga n'abantu Janvier nawe ni kabo barasangira sinzi uzica undi kandi ushobora kubona iyo bazigiye kukwirukana yego reka twikomereze ndende muraka mu bundi buryo cyangwa se mu bindi bintu byagarutseho hagurutseho uburyo yashaka kubatotezamo abantu yabaga agiye kwica arimo nko kubazirika amaguru akazo no kubakangisha yuko nihagira icyo bavuga cyangwa se nihagira icyo bazatangaza azabica n'imiryango yabo yego hanyuma muhi hari bimwe mu bindi bintu abantu batari bazi mu bihe bitandukanye twagiye tuvuga ko uyu kazungu Denis ashobora kuba yarishe abantu 12 nyuma urukiko ruza kugaragaza 14 ndetse bakanibaza batese ko muri 14 bavugwa bishwe hagaragara 12 nyuma we mu makuru yitangiye yavuze ko hari aho yatabye abantu ariko atibuka neza ako kantu ukumva hari ahantu natabye abantu ariko sinibuka neza niba hari abandi nari narahatabye
Gusa ngo niba ararengeje agataka. Eh niba nararenge ati mwaza kureba nshobora kuba nararengeje agataka nkashyiraho abandi. Simbyizongera mukareba neza. Nakongera mukareba aribyo bigaragaza ngira ngo aho ngaho havuye umuntu umwe ikibazo gishobora kuba gisigaye ari umuntu umwe cyangwa se nawe wenda mu byo yaje kuvuga ntabyo biri hari ubuhamya yaje gutanga bwaho uwo muntu yagaragara bikuzuza umubare w'abantu 14. 14 muri iyi raporo nayo hagarutsemo undi mukobwa cyangwa se undi muntu wamucitse ndetse ufite icyo nakwita ngo namakuru yatanze muki mu bushinjacyaha uyu munsi barimo kugenderaho. Yego. Wabonye ko mushuti wawe Keza we yanasabye ati muwe muretse ko mukatira. Muwe muretse tubanze tuzenguruke tumenye ngo yatuye aha yatuye Butare yatuye Burera taze tumenye ngo aho hantu se yagiye aba yahabaye ate. Ese ntiyabafashwa ubu ngubu ariko ari umupango warumaze imyaka myinshi ibyo byose nibyagiye bivugwa ntabwo urukiko rubashije kututangariza imyanzuro ndetse n'ibihano rekereza kubwo wenda hazaba igihe cy'isomwa ry'imyanzuro y'urukiko ariko navuga ko ni urubanza rumaze igihe abantu baba bakeneye kumenya ese bigenda bite hanyuma muhi utekereza ko aramutse abihamijwe n'urukiko uyu kazungu yahanishwa iki byo byose nago ndu umunyamategeko cyangwa se nago nz'amategeko cyane ariko ni serenze ko dufite ubuyobozi bwiza kandi nabwo buzi ku gusesengo cyangwa se bakareba icyaha n'umuntu bakamugenera igihano kimukwiye nyekaka bino bintu twabiharira inzego zibishinzwe yego ibyo kumuhana no kumuhanura byose reka tubiharira inkiko ariko dusoze twibaza ese ntitwaba dufite abandi bantu nka bakazungu hanza kwako bataragaragara navuga ko batavugo naba hari kwako nago baragaragara ariko nakazungu twamumenye nyuma ano abantu harimo utuntu twinshi n'iki kintu cyagiye kigaragaramo ngo nuko abantu bose yagiye yica cyangwa se yagiye agirira nabi ngo yasigaranaga ibyangombwa byabo byose yego bari biyifashishaga kugira ngo abe yabikuza amafaranga kuri mobile money zabo ari ibyo yifashishaga kugira ngo abe yajya kubikuza amafaranga kuri konti zabo za banki ngombwa byawe ashobora gukoresha imitungo yawe igihe cyose abishakira uba nk'umuntu ushobora kugira carte jaune yawe ashobora gukoresha imodoka yawe igihe cyose abishakira no mu buryo abishakamo so navuga ko kazungu ku rutonde rw'ibihano I mean rw'ibyaha 10 ashinjwa ni ibyaha byinshi ariko kimwe mu byaha navuga ngo byabaye nk'ibitigisa iyi mihanda ni cyo cyicarubozo ni icyaha tutari tumenyereye ni icyaha cyashoboraga kubaho umuntu yarwanye n'undi akamukubita icupa umuntu yarahemukiwe na kanaka mu buryo runaka bumwe ariko nta muntu wundi twigeze twumva nta handi hantu twarigeze twumva aya mahano nyuma ya genocide yakorewe abatutsi mu 1994 1994 sorry nta handi hantu twari twarigeze tubyumva rero ni urubanza navuga ngo isi yose u Rwanda karere muri rusange bahanze amaso bibaza batese bizagenda bite nanahamya ko ari rumwe mu manza inkiko zacu zikwiye kwicara zikigiraho ariko kandi zikanazitwarana uburemere rufite ari umuntu wambajije ati se ko kazungu yemera icyaha ko yakemeye guhera ku munsi wa mbere ubundi kubera iki batahise bamufunga ngo dosiye irangire ariko ashobora kuba wenda umwunganira mu mategeko yaravuze ati ibyo byose ugomba kwemera icyaha kubera ko muri biriya byose ntacyo ugomba guhakarakira emera icyaha kubera ko wibutse ko no mu kwivuga cyangwa se kwa kundi arimo gusubiza ibibazo bajya mubaza na presidente yemeye icyaha ndetse asaba imbabazi avuga yuko abo yagiye ahemukira bose bamubabarira ndetse n'abo yagiye ahekura nabo bamubabarira aho yaboneyeho gusaba imbabazi nyakubahwa perezida wa repubulika avuga yuko yatoje abantu ngo kubimore ngo ariko we akaza kumubyita biriya mbyita amanjwe cyangwa bya bindi ngo byuwahiriye mu nzu atabura wapfunda imitwe none se ubu tuvuge ko amenye ko icyo ibyo yakoraga ari icyaha kubera ko yageze mu rukiko si muteme yahitaka baravuga ngo umugabo mwaseka imbohe ariko akabigasekwa nk'akeza mu bindi bintu abantu bahoze bibaza cyane nagiye mbona kuri za Twitter nuko babazaga ngo ese koko uyu mugabo ibintu byose bikoraga wenyine ni gusubiza mu gisubizo cye yavuze ati ibi bintu ngewe nabikoze ku giti cyanjye nta muntu n'umwe twari turi kumwe yego ni byo navugaga rero umuntu wari wambajije ati ko yemera icyaha
ko yakemeye kuva umuntu wa mbere yinjira mu cyumba cyiburanishwa kucyadafungwa ngo rubanza rufungwe rurangire ariko reka kubera ko habaho procedure y'urukiko akabanza kureba ese hari ibyitwa yinjira cyaha ry'ubwicanyi hari ibyitwa ubufatanya cyaha haba hari uburyo bwinshi butandukanye umuntu ashobora gukomeza gukurikiranwa nubwo yaba yemera icyaha ndaguha urugero ashobora kuba barakoze ibyaha ari benshi wagahitamo kuvamo akita igitambo ashobora kuba ibyo byaha byarakozwe n'undi muntu kugira ngo uwo muntu adakurikiranwa uyu kazungu agahitamo kuba umucunguzi w'uwo muntu ndetse impamvu uru rubanza rutahita rufungwa guko yemera icyaha nuko ibyo byaha ashobora kuba yarabikoze akabikorana n'undi cyangwa akabikorana uburemere bwisumbuye kubw'uruba urukiko cyangwa inama y'ubushinjacyaha yabashije kubona niyo mpamvu hakomeza kubaho uburyo bwo gukomeza urabyemera ariko si ibingibi urabyemera ibingibi ko wemeye icyaha tukabona abantu byose byari yego yego ndabyemera mumbabarire ariko na nicyo musaba wenda sinzi niba ikiganiro azakibona ariko abantu bahariya kuri kiriya kibuga ntekereza ko bajya bamenya amakuru niba ashaka kuba imfura agasaba imbabazi iyi miryango ntaje muri gereza yandikira iyo miryango kandi abikuye ku mutima avuga ati narabahemukiye maze yicare yiturize dutegereze icyo urukiko ruzanzura uru rubanza hagaragayemo n'abarega icyo bita ngo ni indishyi abaregera indishyi zitandukanye harimo abagiye baburiramo abana harimo abana baburiyemo ababyeyi abo bose nyine ni abantu baba bagomba guhabwa indishyi wabonye ko n'ubushinjacyaha bwagiye buvuga ngo yakatirwa igihano kingana gutya ndetse n'ihazabu ingana gutya aya ni ahantu numvishe biba bigoye uretse ko nyine mu bushishozi bw'ubucamanza hari ubwo bemeza kimwe muri ibyo ngibyo cyangwa bakaba banabyemeza byombi mu bindi byagarutsweho ni abantu yishe hawe yavuze ko we ku giti yemera ko yishe abantu 12 barimo badamu cyangwa se abagore hakabamo n'umugabo umwe witwa we turatsinze sinzi izina rye ryanyuze ryanciyeho ngo ni turatsinze harimo abagore 12 n'umugabo umwe bivuga ngo ni abantu 13 rero nicyo kibazo navugaga umuntu wuzuza wa 14 kwemera 14 we yemera 14 ariko hakaboneka 13 wumvishe ko yanabajijwe yabanaga n'umwana we cyangwa sinzi umuntu babanaga bakamubaza batese byagendaga bitaho yavuze ngo inshuti ze zarazaga ntabwo nigeze nzica ntabwo umugabo ariko umugabo ufite umutima ukomeye akomeye cyane mwiguhagarara imbere y'abantu ukavuga ngo njyewe ntabwo nigeze mbica ngo abangaba ngo narabishe bisaba umutima ukomeye pe umutima ukomeye navuga ko kazungu uru rubanza rwe ruragoye cyane mukandi kantu k'amatsiko kagiye kibazwagaho n'abantu benshi nanone ngo ni ari amafaranga asuruse yawe cyangwa se aho yajyaga kwako benshi bashobora kuba barakegaga ko wenda yaguragamo ibintu runaka ariko we mukwiregura yavuze ati aya mafaranga nashobora kuba nayoherezamo abantu banjye bafite ikibazo cyangwa se nkaba nanjye nayohereza nk'umuntu runaka cyangwa se nanjye nkayiguramo utuntu twanjye hari aho yasobanuye avuga ngo abajijwe amatelefone bigaragara ko yagiye yoherereza amafaranga mu bihe bitandukanye aravuga ngo hari amanimero hari abantu banjye nanjye bashoboraga kuntura ibibazo nkabibakemurira ugiye gukemura ikibazo uteje ikindi utundi tuntu tw'ikinyine ati njye naranafashaga njye nayobonaga ari nko kugira oya urumva amafaranga nkuye mu maraso y'umuntu namenye kuko ubu ngubu urabizi ubundi ndi umwe mu bantu bitondera imvugo nkoresha mu manza cyane cyane iyo urubanza rutarafatirwa umwanzuro ariko impamvu hataza kugira umuntu wenda ubitekerezaho cyane impamvu ni kuvuga ngo mu maraso yamenye ni uko we abyiyemerera ko ibyo yabikoze ubundi turavuga ngo bikekwa ko bivugwa ko nuko ari ibintu birawe ashinjwa ko oya ariko kugeza ubu ngubu we ubwo arabyemera icyo dutegereje ni ukumenya ngo ndetse n'urukiko k'urukiko ntabwo ruri mu mwanya wo kuburanya kazungu ngo ruvuge ngo ngo ubaye se ngo utarabikoze oya we yarabikoze arabyemera niyo mpamvu tuvuga ngo
abantu yakoreye ibi ngibi ntabwo ari uko wenda tuba twajijwe niko kuri nuko wabyemera kandi urukiko rukaba rutari muri pozisiyo nziza kakanya no guhita bamunyomoza nibyo ikiza gihari cyangwa se icyagabanyiriza wenda urukiko kugira ngo bakomeze wenda runo rubanza nuko avuga yuko ibyaha byose abyemera ndetse asaba imbabazi ubwo ivuga ngo urukiko karukanye nibwo rufite ubwo mu mashusho Jado araza gukomeza agenda akanyuzamo abereka umugabo rwose ubona warufite ibintu byinshi yakabaye yarakoze bizima umugabo w'igihagararo umugarabo wabonaga ko n'imitekerereze urwego rwe rw'imitekerereze atakabaye umuntu wakoze ibyo buriya hari umuntu reba hari umuntu reba ukavuga utuye nguye yakoze ikintu cy'amajabu ntabwo byantungura ariko hari n'umuntu reba ukavuga utuye umuntu ntabwo ari we wakabaye akora ibi yarafite ibintu byinshi byo gukora ko ni umugabo ubona ko ari edike ntabwo ari umuntu wabikoreshejwe n'ubujije runaka twasoreza n'ubundi tugira ngo twasoreza aha dukomeze dukurikirane izindi gahunda ariko nizere ko Saint Valentin witeguye Saint Valentin ngeje ushobora kutazayizihiza kuko nge ndi Valentin reka toruze haracu wambaye abantu mufite abasheri ewana mukwikira inkweto kabara inkweto nshya mwohereza abasheri banyu impano mbibutse ko muri Pinnacle Gardens ariho byose bizabera ubwo tubigire gutyo akoze cyane